Hii ni Voice of Africa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashimwe kandi hasingizwe Imana, amahoro n'umugisha nibisakare kwasozereje intumwa n'abahanuzi, intumwa yacu Muhammad we nabiwe n'abasangirangendo be n'abakurikiye inzira ye igororotse n'abazakomeza gukurikira iyo nzira kugeza ku munsi wa nyuma. Nyuma y'ibyo Uwiteka aratubwira muri Qur'an agira ati: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun أياما معدودات فمن كان منكم مريض أو على سفر فعدة من أيام أخر. Imana iratubwira iti yemwe abemeye mutegetswe gusiba nk'uko byategetswe abababanjirije, wenda mwarushaho gutinya no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Imana iti mukuri ni iminsi mike cyane, iminsi ibarirwa ku ntoki, iminsi mbarwa, hanyuma uzaba arwaye cyangwa ari ku rugendo azasiburuke azishyure mu minsi iri imbere. Aha turasanga itegeko ritegeka igisibo. Umuntu yakwibaza ngo se igisibo ni iki? Abamenyi basobanuye yuko igisibo ari ukwigomwa. Umuntu ashobora gusiba kuvuga, umuntu ashobora gusiba gukora igikorwa cyangwa kwigomwa gukora igikorwa runaka. Hanyuma mu bumenyi bw'idini bagasobanura yuko ari ukwigomwa kurya no kunywa no kubonana n'uwo mwashakanye kuva umuseke utambitse kugeza izuba rirenze, kandi ukabikora kubera Uwiteka. Igisibo rero kikaba cyarashyizweho mu rwego rwo kugira ngo gifashe umwemeramana mu bintu byinshi cyane, harimo ko igisibo kigufasha kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ndetse no kurushaho gukora ibikorwa Nyagasani yategetse. Hanyuma nanone igisibo kigafasha umuntu kubasha kurinda cyangwa se kugenga roho ye, kuyitegeka ibyo igomba gukora, ku buryo umuntu abasha kwigomwa bimwe mu bintu, bityo rero no mu minsi yindi ukaba wajya ubasha kwigomwa ndetse no gutegeka roho yawe ntibe yakujyana mu bikorwa Imana yaziririje. Igisibo nanone gifasha umwemeramana kuba yakumva ububabare cyangwa se yakumva uburyo abantu batagira icyo kurya, inzara iryana, kuko we aba yigomwe kurya no kunywa kandi abifite, bityo agatekereza kuri wa wundi udafite icyo kurya, utanizeye yuko ashonje kandi ari buze kurya, bigatuma rero yamugirira impuhwe, bigatuma agira umutima wo gutanga no gufasha bariya batishoboye. Si ibyo gusa kandi igisibo gifasha mu gusukura roho y'umuntu, aho igisibo kigenda kivanamo ya mico mibi umuntu ashobora kuba yarangwa nayo, kuvuga nabi, gutukana, gusebanya, kubunza amagambo. Igisibo kigenda gifasha umuntu kugenda akira bene ubwo burwayi. Igisibo rero cyagenwe gukorwa mu kwezi kwa Ramadan. Ukwezi kwa Ramadan ni ukwezi ubwako gutagatifu kuruta andi mezi yandi uko ari 12. Amezi ni 12 dusanga mu gitabo cy'Uwiteka, hakabamo amezi agenda rutana bitewe n'agaciro k'ayo mezi, ariko rero ukwezi kwa Ramadan niko kwezi kuruta andi mezi yandi yose asigaye. Kabone nubwo yaba ayo mezi arimo ibindi bikorwa bindi bikomeye, ariko ukwezi kwa Ramadan bigaragara ko kuruta ukwezi kwa Dhul-Hijjah, nubwo nako kurimo bisi komeye, harimo nk'umunsi uruta indi minsi yindi, ariko ukwezi kwa Ramadan niko kuza kwisonga. Amajoro yo mu kwezi kwa Ramadan aruta andi majoro yandi, cyane cyane amajoro ya nyuma aruta andi majoro yandi yo mu kundi kwezi, kabone niyo kwaba ari ukwezi kwa Dhul-Hijjah. Hanyuma impamvu yo kugira ngo ayo majoro aba ariyo aruta yandi nuko aya majoro ya nyuma mu kwezi kwa Ramadan tuyasangamo
ijoro rya Laylatul Qadr. Iri joro Imana ikaba yaravuze yuko rikomeye kuruta cyangwa se rirusha ibyiza amezi igihumbi. Amezi igihumbi rero urumva ni igihe kinini cyane kingana n'imyaka irenga 83, kuko ni 83 n'amezi agera kuri ane. Ibi rero ni bigaragaza yuko iki ngiki ari igihe cyiza. Icyo ni cyo kintu cya mbere umuntu yaheraho, ni igihe cyiza, ni ukwezi gutagatifu kurimo iminsi mitagatifu, ni igihe cyiza Imana yatoranyirije abantu gukoramo ibikorwa byiza kandi igatubura n'ibikorwa byabo. Igisibo rero ni itegeko ku mwemeramana ndetse kikaba n'inkingi ya kane mu nkingi zigize idini ya Islam. Iyo tuvuze ngo ni itegeko, ubwo ni itegeko kuri buri Muislamu wese n'Umuislamukazi ufite ubwenge buzima umaze kugimbuka. Iki gisibo ni itegeko igihe cyose yaba atarwaye cyangwa se atari ku rugendo. Igisibo rero gifite ibyiza byinshi. Duhereye ku byiza by'iyi minsi y'igisibo, nuko muri iyi minsi y'igisibo Imana ariho yamanuye igitabo cya gitagatifu cya Qur'an, nk'uko Imana ibitubwira igira iti inna anzalnahu fi laylatul qadr. Mukuri iki gitabo twakimanuye mu ijoro rya Laylatul Qadr. Imana igakomeza ivuga iti wama adraka ma laylatul qadr. Wese ni iki cyakubwira cyangwa se cyakumenyesha iri joro? Imana ikavuga iti Laylatul Qadr khairu min alfi shahr. Nuko uko iri joro ubwaryo riruta amezi igihumbi. Ibyiza rero by'igisibo ni byinshi, ariko dushingiye ku byo dusanga mu mvugo z'intumwa y'Imana Muhammad, Imana y'amahoro n'umugisha, aho Imana ivuga iti igihe yabwiraga abasangirangendo bayo ibakangurira ibyiza by'igisibo, yarababwiye iti idha dakhala shahru ramadan futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabun nar wa suffidat ash-shayatin. Ahangaha iyi hadithi dusanga mu gitabo cya Bukhari ndetse na Muslim iravuga ngo iyo ukwezi kwa Ramadani kwinjiye, futihati abwabul janna, imiryango y'ijuru irakingurwa, wa ghuliqat abwabun nar, hanyuma imiryango y'umuriro igakingwa. Aha bishatse gusobanura yuko abantu baba bafite amahirwe menshi yo kuba bababarirwa ibyaha byabo bagashyirwa mu bagaragu beza bazajya mu ijuru ry'Uwiteka, dore ko imiryango y'umuriro iba ikinzwe icyo gihe. Hanyuma ndetse na shayitani zikaba zihambiriye. Ibi nta kundi kwezi kundi wabisangamo uretse ko biri muri uku kwezi kwa Ramadan. Nta kundi kwezi kwavuzwe yuko imiryango y'umuriro ikingwa, hakaba umwihariko wo gukingurwa imiryango y'ijuru gusa. Hanyuma nanone mu yindi mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad nayo dusanga mu gitabo cya Bukhari ndetse na Muslim, imwe banaratubwira iti man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi. Umuntu uzasiba ukwezi kwa Ramadan atari ukubikora kuko abandi babikoze cyangwa se kuko araho abandi barimo kubikorera, ahubwo bikoze kubera yuko abikoreye Uwiteka, ngo uyu nguyu amenye yuko Imana izamubabarira ibyaha byabanjije. Nanone igisibo kikaba ari umwihariko mu birebana n'ibihembo by'Uwiteka, kubera ko hadithi nanone y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam iratugaragariza yuko intumwa y'Imana yavuze ngo buri gikorwa cyose cya mwinadamu ni igikorwa cye, ndetse Imana igikuba inshuro 10, ndetse ikaba yanagikuba kugeza ku nshuro 700. Arangije intumwa y'Imana yavuga iti Uwiteka aragira ati illa sawm, ngo uretse igisibo, fa innahu li wa ana ajzi bihi, igisibo ni icyanjye ni nanjye uzagihembera abazagikora. Kubera iki? Nyagasani akomeza avuga ngo umugaragu areka ibyo kurya n'ibyo kunywa, ndetse akareka n'irari ry'umutima we ryo kuba yabonana n'uwo bashakanye, nta kindi agambiriye uretse Uwiteka. Kubw'ibyo rero niyo mpamvu Nyagasani ari wo wenyine uzahembera icyo gisibo, nk'uko bigaragara muri iyi mvugo. Igisibo Nyagasani niwe uzagihembera. Ibi rero ni byiza bigaragara muri iki gisibo, ibyiza bitagaragara mu yindi minsi yindi, biba ari umwihariko w'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadani, kuko nta kindi gikorwa kindi umuntu yakora. Nyagasani yavuze ngo
ni umwihariko wanjye njyenyine, ni nanjye uko nzagihembera uretse igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan. Nanone mu yindi mvugo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati fil janna thamaniyata abwab, mu ijuru harimo imiryango 8. Iyo miryango 8 iri mu ijuru, intumwa y'Imana bakomeza ivuga iti harimo umuryango fihi bab, harimo umuryango witwa ar-rayyan. Uyu muryango ngo la yadkhuluhu illa as-saimun, ngo nta numwe uzawinjiramo uretse babandi basibye bakagandukira Uwiteka mu gisibo. Ahangaha ni igikorwa gikomeye cyane kigaragaza yuko igisibo gifite umwihariko, kuba kinafite n'umuryango abantu bazinjiriramo baganamo kubera ko basibye, bitandukanye n'indi miryango yindi cyangwa se n'ibindi bikorwa bindi, kuko kumva igikorwa gifite umwihariko wo kujyana abantu mu ijuru banyuze mu muryango wacyo gusa, ntabwo wapfa kubibona uretse ku gisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan. Imiryango rero ni nko kuvuga ngo isigaye uko ari 7 izayinjiramo abazaba barakoze ibikorwa binyuranye, ariko uyu nguyu uzaba ari umwihariko gusa ku bakoze igisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan. Ibi byose rero ni ibigaragaza agaciro ndetse n'uburemere bw'iki gisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan. Mu buryo rero bwo kwakira igisibo, nanone byagaragaraga yuko intumwa y'Imana Muhammad Imana yamara umugisha yari yaratoje abasangirangendo bayo guhora batekereza, banibuka, banitegura igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan, kuko iyo cyazaga yarababwiraga ngo atakum shahar, ngo muziwe n'ukwezi, shahrul mubarak, ukwezi kumigisha. Ibi ni bigaragaza uburyo intumwa y'Imana yateguraga abantu mu buryo bwo kwinjira muri cya gisibo. Nk'abantu mwe mwitegure, mugiye kuzirwa n'ukwezi, ukwezi kumigisha, ukwezi guhambaye, kugira ngo abantu bumve agaciro kandi umwihariko ukomeye cyane. Hanyuma ahangaha ni naho twahita tuvuga ku bijyanye n'uburyo abantu noneho bakiramo igisibo. Abantu uburyo bakiramo igisibo, abantu bakira igisibo mu buryo busa nkaho butandukanye. Umuntu yagabanyamo ibice cyangwa se ibyiciro bibiri, aho bamwe mu bantu bakira igisibo nk'umushyitsi uje, ariko umushyitsi ukuremereye. Hari igihe umushyitsi aza ukamwakira, ariko ukabona arakuvunnye, ukabona kubujije gahunda zawe, ukabona gutesheje umwanya wawe, ukabona gusabye gusohora byinshi, mbese ukumva ubaye nk'umuntu uremerewe cyane. Hari abantu rero igisibo cyiza nabo kuri bo kikamera nkaho kiremereye cyane, aho kigiye kubabuza kuguma mu buzima bwabo bw'ibikorwa bikoreraga, kuguma mu byo bari bibereyemo, mu bijyanye no kwirira no kunywa igihe cyose bashakiye, mu bijyanye no gukora imibonano mpuzabitsina mu buryo bwemewe no mu buryo butemewe. Bakabona ko igisibo kiba ni cyiza, kiri bube nkaho kibaye imbogamizi kuri bo, kigiye kubabuza kwikorera izo gahunda, gisa nkaho kibaremereye cyane. Aba barangwa no kugaragara yuko bahora buri gihe bibaza bati kirarangira ryari, igisibo kirarangira ryari. Hari n'abihangana bikagera mu minsi ya nyuma, ukabona barananiwe neza, ukabona babaye nkaho bacitse imbaraga. Niba uzasanga mu bihe bya mbere baboneka, ariko byagera mu minsi yo hagati bakagenda bacika imbaraga umunsi ku wundi, igisibo cyarangira bikarangirana nabo n'ibikorwa byiza bakoraga. Aba ni mu bakira igisibo nkaho ari umushyitsi ubaremereye, nkaho ari igikorwa kibaremereye, gisa nkaho kibavunnye cyane, mbese bifuza yuko cyarangira. Kizarangira ryari, turangije iminsi ingahe, dushigaje ingahe? Nibyo bibazo usanga bikunda kubagaragaraho abantu nk'aba ngaba. Hakaba ikindi cyiciro cya kabiri cyakira igisibo nk'umushyitsi mwiza, umuntu yari yiteze, akunze, yifuzaga kwakira, ari buze bakamarana ibihe byiza, ndetse akageraho naho atifuza yuko wa mushyitsi yagira gute, yataha.
abo ni babandi rero uzasanga igisibo kiza n'ubundi cyari gisanzwe bari basanzwe bakora ibikorwa byiza, ariko noneho igisibo cyaza bakarushaho kongera imbaraga, bakarushaho kwiyegereza Uwiteka, bakarushaho gukora ubusabe, bakarushaho gutakambira Uwiteka, bakarushaho gusingiza Nyagasani, bakarushaho gukora ibikorwa byo kwitanga, byo gufasha, kubera ko baba bavuga bati haje igisibo kidasanzwe, tubonye umushyitsi udasanzwe, reka natwe tumwitegure mu buryo budasanzwe. Abantu rero bagabanyije muri ibi byiciro mu rwego rwo kuba bagaragara cyangwa se bakwakira igisibo cy'ukwezi kwa Ramadani. Igisibo rero nanone nk'inkingi mu nkingi zigize idini ya Islamu, birumvikana yuko kigomba kugira amategeko abantu bagomba gusobanukirwa, kuko ni byiza yuko abantu biga amategeko y'igisibo mbere y'uko igisibo cyinjira, kugira ngo bibabere isomo cyangwa se bitume bakora igisibo cyabo neza, bityo kibashe kwakirwa n'Uwiteka subhanahu wa ta'ala. Amwe rero muri aya mategeko nuko umuntu agomba gusiba kubera ko ukwezi kwabonetse. Icyo cya mbere, agomba gusiba kubera ko ukwezi kwabonetse. Ubwo igihe ukwezi kutabonetse aba agomba kuzuza iminsi 30 y'ukwezi kwa Shaban. Ukwezi kubonetse ariko umunsi wa 29 baracya abantu bagasiba, kutabonetse buzuza umunsi wa 30, hanyuma bagasiba umunsi ukurikiyeho, kubera ko n'ubundi igisibo cyangwa se amezi ya Kisilamu ntabwo gira iminsi irenze 30, ni 30 cyangwa 29. Ntabwo rero umuntu agomba gusiba mbere y'uko ibyo ngibyo abibona. Niyo mpamvu hadithi y'Imana atubwira iti sumu liru'yatihi waftiru liru'yatihi, mujye musiba kubera ko ukwezi kwabonetse, ndetse munasiburuke kubera ko ukwezi kwabonetse. Nikuramuka kutabonetse, hadithi ikomeza itubwira iti fa akmilu iddata Shaban 30, ngo muzuzuze iminsi 30 y'ukwezi kwa Shaban, hanyuma mutangirane n'ukwezi kwa Ramadan, kubera ko icyo gihe bizaba bigaragaye yuko ukwezi kutabonetse. Umuntu rero ugomba kugaragaza yuko ukwezi kwabonetse agomba kuba ari umuntu w'inyangamugayo. Icyo nicyo cya mbere, kandi umuntu usanzwe aziho ukuri, kubera yuko iyo umuntu umwe w'inyangamugayo avuze ko yabonye ukwezi, abandi baba bagomba gusiba bagendeye kuri ayo makuru y'umuntu bizeye nk'umuntu w'inyangamugayo. Hanyuma nanone abantu bashobora gusiba bitewe n'icyerekezo, niba bafite imboneko imwe y'ukwezi, mu gihe bamwe bayibonye bakabwira bagenzi babo bari ku ruhande rumwe rw'imboneko y'ukwezi, bose nabo bagasiba. Ahangaha kubera ko iyo umuntu abonye ukwezi agomba ategetswe gusiba, nk'uko Imana itubwira muri Qur'an igira iti faman shahida minkum shahra falyasum, umuntu uzabona muri mwe ukwezi azasibe. Ni ukuvuga ngo niyo umuntu yaba atari inyangamugayo ariko akaba yabonye ukwezi, yavuga ko yakubonye ibyo ntibyemerwe, we ategetswe gusiba bucece, atigeze agira uwo abibwira mu ibanga, ku buryo we asiba abandi akabihorera kuko yababwiye ntibabyemere. Impamvu asiba bucece nuko icya mbere nuko yatanze amakuru ntibayemera kuko batamwizeye. Ikindi nuko we ararebwa n'itegeko nyuma yo kuba yamaze kubona ukwezi. Iratubwira iti uzabona ukwezi azasibe, kandi we yakubonye. Hanyuma gusiba bucece no kugira ngo bitagaragara yuko we yakoze ibintu binyuranye n'iby'abandi, nubwo we yagendeye ku itegeko, ariko yakoze ibintu binyuranye n'iby'abandi, bishobora kuba byafatwa nkaho ari ibihimbano cyangwa se ari ukwigomeka yaba yagize. Mu gihe rero yaba yakubonye, yizeye ko yakubonye, aba agomba gusiba atitaye yuko amakuru yatanze bayatesheje agaciro. Akaba rero ari naha tugira ngo dusoreze iki gice cyacu cya mbere kirebana n'igisibo, aho tuzakomeza tuganirira ku mategeko y'igisibo mu rwego rwo kugira ngo turusheho gusobanukirwa no kumenya uburyo bwiza bwo gukora igisibo, tugisobanukiwe kandi tukizi n'amategeko yacyo. Reka tubashimire rero, mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Sheikh Sibomana Hamdun. Imana
ikomeze ibarinde, ibahe no kugira ibihe byiza mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Hii ni Voice of Africa.